moment at least I know you were mine and it was beautiful. But winter comes and roses don't survive. It's getting late and I should go. But I wanna hold you like it's June in the West End. Nta muntu utamuzi hano mu Rwanda yitwa Ariel Wayz, imwe mu buhanzi beza cyane dufite hano mu Rwanda. Uyu muhanzi yagiye akora indirimbo zigiye zitandukanye harimo Shayo ndetse n'izindi nyinshi cyane mwagiye mumunyeho. Uyu ni umunyarwanda kazi tubona ko afite akazuza keza mu muziki nyarwanda. Kugeza amagingo aya hari amakuru menshi akomeza kugenda avuga ndetse nawe ubwe agenda yitangariza, dore ko uyu muhanzi yahoze mu rukundo na Juno kizigenza mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri. Gutyo uyu muhanzi yahoze avugwa mu rukundo na Juno kizigenza mu bihe bigiye bitandukanye, aho kugeza amakingangaya urukundo rwabo rwaje kuzama agatotsi bagatandukana, ndetse uyu muhanzi Ariel Wayz akiga kubaho wenyine. Uyu munsi wa none Ariel Wayz yamaze gutangaza ko agiye gushyira hanze indirimbo nshyashya, imwe mu ndirimbo izagaruka kuri album arimo arategurira abafana be cyangwa se abakunzi be muri rusange. Aho Ariel Wayz akomeza kugenda avuga byinshi byerekeranye n'urukundo yagize ahahise, ndetse urwo rukundo rukaba rwaramubabaje umutima, ndetse uwo mukunzi ubigeze gukundana umubabaje umutima akaba yifuza kuba yasubirana nawe. Benshi bahise bumva aya makuru ndetse bahita batekereza ko iyo ndirimbo uyu muhanzi arimo arategura gushyira hanze nubwo yenyine yise aba ashoneshaho cyangwa se akababwira gatoya ku nsanganyamatsiko yerekeranye n'iyi ndirimbo yakoze agenda no gushyira hanze mu minsi ya vuba cyane. Umuhanzi Ariel Wayz amakuru atugeraho nuko iyo ndirimbo yamajije kuyi recordinga, ndetse kugeza amagingo aya arimo arategura inzira zayo kugira ngo abashe kwita ayishyira hanze. Ngo ayikaze makuru n'ibiganiro byacu hano kuri Keto 5 na makuru y'imyidagaduro agiye atandukanye tuba tugenda tubagezaho buri munsi. Nimba utarigeze ukanda subscribe ku channel yacu Keto 5, ikanda kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru menshi cyane tugenda tugutegurira. Ngo ayikaze amakuru ni menshi. Uyu muhanzi witwa rero Ariel Wayz byinshi yagiye atangaza, ndetse kenshi na kenshi akabazwa n'itangazamakuru ku byerekeranye na Juno kizigenza. Uyu munsi wa none Ariel Wayz akaba agifite igikomere ku mutima we. Ni igikomere rero yatewe na Juno kizigenza, bakundanye igihe kinini cyane ndetse nyuma bakaza gutandukana nk'abantu babanaga, ndetse baje no kwigana ku ishuri rikuru ryo ku Nyundo ryigisha umuziki. Uyu aba bombi rero bakaba barakundanaga kugeza amagingo aya rero bakaba baratandukanye, aho Juno kizigenza asigaye ari single ndetse na Ariel Wayz ari single. Nubwo rero benshi bagenda batangaza ko bakunda kuba bari kumwe mu bushuti nyine busanzwe nk'inshuti zisanzwe, bagasangira kabisi ndagahi, ariko kugerekeranye n'urukundo rwahahise byamugeraho bikaba igikomere kuri we nka Ariel Wayz, umwe mu bahanzi dufite neza b'abanyarwanda bamajije gukora izina rikomeye cyane kugerekeranye n'umuziki. Umuhanzi rero Ariel Wayz nubwo yarababajwe cyane, ndetse mu itangazamakuru hari ibintu byinshi yagiye yumvamo ndetse byamubabaje umutima, nk'ikiganiro yigeze kugirana na channel imwe hano mu Rwanda Juno kizigenza, ubwo yatangazaga ko burya urukundo yakundaga Ariel Wayz rwari urukundo rwo kwinyuriraho. Urukundo rero rwa Ariel Wayz rwo rwaje gutuma Ariel Wayz ata amarira menshi cyane kugeza amagingo aya, nawe yari yaborana uwamuhoza aya marira. Gusa Ariel Wayz mu bihe bigiye bitandukanye agenda yicuza impamvu yakundanye na Juno kizigenza, aho kugeza amagingo aya byinshi byagiye bimubaho by'uru rukundo Ariel Wayz na Juno kizigenza. Bavugwa mu itangazamakuru mu bihe bigiye bitandukanye ngo bari mu rukundo nyuma bakaza gutandukana, nyamara benshi bagenda bavuga ku byerekeranye n'uburyo aba bombi nyine batandukanye, aho umwe nyine atigeze yumvikana na mugenzi we bitewe n'uko umuhanzi Ariel Wayz yavugaga ko Juno kizigenza amuca inyuma mu bihe bigiye bitandukanye, nyine bikaza gutuma Ariel Wayz agira amarira menshi, arira cyane
amajoro n'amanywa agarara adasinzire bitewe na Juno kizigenza aho kugeza kuri uyu munsi wa none Ariel Wayz adatuje ndetse ngo umukunzi we bakundanyeho ntabwo yigeze amuvuga izina ariko kubakurikirana imbuga nkoranyambaga bakaba baraketse ko ari Juno kizigenza ngo waba wifuza kuba yasubirana nawe mu gihe uyu Ariel Wayz yababajwe mu rukundo. Yes, na makuru menshi cyane rero tuba tugenda tugarukaho aho ngarutse ku yandi makuru y'umuhanzi witwa Bruce Melodie kuri uyu munsi wa none wibere muri Nigeria. Uyu muhanzi Bruce Melodie yagiye muri Nigeria gukorerayo indirimbo yise Sowento, imwe mu ndirimbo itegerejanyijwe amatsiko menshi cyane ku bakunzi b'uyu muhanzi dore ko ari umwe mu muhanzi b'abanyarwanda bafite uruhare rukomeye cyane kuba yarazamuye umuziki nyarwanda ukaba waravuye ku rwego rumwe warageze kurundi aho umuhanzi Bruce Melodie akunze kujya no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni umuziki of course ubu mujyanye yo aho yakoranye n'indirimbo asubiyemo yitwa When She's Around yakoranye na Shaggy hara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'indirimbo ishobora kuba yaramwambukirije umupaka w'umuziki we kugeza mu kinganga. Bruce Melodie ni bamwe n'umwe mu bahanzi dufite beza hano mu Rwanda ndetse uvuze ko umuhanzi Bruce Melodie ari umwe mu bahanzi ba mbere dufite hano mu Rwanda na waba ubeshye nikeza ko uyu munsi wa none Bruce Melodie ni king of music of Rwanda na waba abeshye cyangwa se aciye inkamabere abivuze muri ubu buryo. Bruce Melodie rero akaba yaragiye muri Nigeria gukorerayo indirimbo izagaruka kuri album ye yise Sample dore ko iyi album ari album yahoze avuga ko agiye gushyira hanze ariko igihe kikaba kibaye kinini cyane ariko Bruce Melodie ku giti cye hari byinshi yagiye atangaza mu itangazamakuru avuga ko mu by'ukuri nubwo iyi album yatinze hari inshingano nyinshi yagize muri uyu mwaka zerekeranye n'umuziki dore ko uyu muhanzi ahora mu ngendo zigiye zitandukanye zo muziki ariko akaba ashishikariza abafana be muri rusange ko iyi album ari kuyikoraho kandi agiye kuyishyira hanze dore ko iyi ndirimbo yise Sowento ari imwe mu ndirimbo agiye gushyira hanze arimo arakorera hara muri Nigeria. Rero uyu munsi wa none Bruce Melodie akaba atangaza byinshi byerekeranye n'iyi ndirimbo avuga ko agiye kuyishyira hanze ariko nyuma akaba ari byinshi abateganyiriza nyuma rero akaba azashyira hanze n'iyi album arimo arategura arimo arakora indirimbo nyinshi cyane hari ndirimbo nyinshi rero zitari zajya hanze ziri kuri album akaba Bruce Melodie atangaza ko arimo arazikoraho kandi yifuza ko nawe kuba iyi album yajya hanze ariko hari byinshi akirimo aratunganya. Amakuru menshi agenda avugwa kuri uyu muhanzi witwa Bruce Melodie dore ko mu minsi ishize hari amakuru yamuvugwagaho yuko yateye inda Gasaro Diane ndetse kugeza amagingo ye arimo arasabwa indezo ariko hari byinshi yagarutseho mu itangazamakuru avuga ko nubwo barimo baramusaba indezo nubwo barimo kuyimusaba ariko nta gahunda afite yo kuyitanga ndetse ntabwo nubwo azongera kubikomozaho mu itangazamakuru kugerekeranye n'uwo mukobwa cyangwa se n'uwo mwana abana be rero ntago yifuza kuba yavuga ko yihakana abana kuko akunda abana. Rero Bruce Melodie akaba yaratangaje ko uriya mwana atari uwe kandi atazongera no kugaruka mu itangazamakuru abivugaho cyangwa se n'ababimubaza ngo abibasubizeho. Nicyo Bruce Melodie yatangaje mu minsi ishize ubwo yaragiye kujya muri Nigeria ndetse aza gukomeza kubyerekeranye no kuba benshi bavuga ko Bruce Melodie yagiye kwibagisha inda mu Buhinde. Abenshi rero bakoresha imbuga nkoranyambaga bakaba baragiye babona amakuru menshi cyane ya Bruce Melodie bavuga bati Bruce Melodie yagiye kwibagisha inda muri Nigeria ariko kugeza mu kinganga ya byinshi byerekeranye kuri uyu Bruce Melodie bagenda bavuga ntabwo ari byo mu by'ukuri. Bruce Melodie yagiye abihakana mu itangazamakuru ndetse arabyiyemereza avuga ko atigeze ajya kwibagisha inda. Yes, na makuru menshi cyane tuba tugenda tugarukaho kuri K25 nizere ko aho muri hose mukomeje kumirirwa neza. Ni njye Wispazo tugenda tubanda buri munsi makuru n'ibiganiro. Niba utari wakanda subscribe nyamuneka kanda subscribe nk'inkunga ikomeye cyane ushobora kudutera gukanda kuri subscribe byonyine. Fata agatoki kawe ugakanda kuri subscribe byonyine ukaba udishyigikiye ukajya ubasha kubona amakuru n'ibiganiro byacu buri munsi hano kuri K25. Reka ngushimire cyane kuba udukurikirana ukomeze ugire ibihe byiza ubane n'Imana.